Dede TV Show, guys, umeze gute Dede? Urakomeye? Yego. Kuri kuvuga gake se? Mvuge cyane se? Bigutwaye iki? Iyo uvuze cyane urapfa. Oya, nta kintu. Kereka mvuge cyane ntare. Wambaye neza, urasa neza. Oh my God, aba bantu bajya babona ukuntu usa neza, like Ese bajya babona ukuntu ndi mwiza? Ibyo bintu byose nanjye kuvuga ngo abantu bajya babona ukuntu uri smart, ukuntu usa neza, ukuntu uri mwiza, uri baju, noneho yambaye amapinki. Oh, ariko sha, abantu mwubatse mujya mudutera umutima mubi. Buri wese iyo utangiye kumureba ahita ashyira impeta imbere. Izo mpeta mwajya muzishyira ku ruhande basi mutadutera umutima mubi. Nari ndi kwitunganya rero. Mise nibuka ko ntarashaka sha. Urambabaje, urankomerekeje. I'm sorry. Ngize agashari. Oya, wigira ishyari. Aniry'iki se ubundi nagira? Wigira ishyari nawe. Umva, nimuhumure, Yesu aradukunda. Abantu mutarabona chéri. Nawe samedi yawe izagera, n'abandi izagera. Wenda ubwanjye buzaba kuwa gatanu, mubizi mute? Ibyo biba ari samedi, ngo ubukwe bwose buba samedi, niyo haba ari kuwa. Oya, ubwanjye buzaba kuwa gatanu. Abantu muza mutubwira ngo samedi yacu irahari, nshuti yanjye. Gatanu. Niko mbishaka. Umurenge se uba kuwa kane? Ni umurenge gusa nzakora. Bashyizeho gahunda yo gusura, njye njya Ariko se hazajya ndi hasura. Umwe mu ba ubu ngubu ni ukuvuga ngo abantu bakora umurenge ntibaba okay, bakora umurenge gusa banyereza imitungo ya leta. None se kakubaza. Ubundi ni abageni bazajya basora cyangwa ni abantu baje gukora mu bukwe bazajya basora? Sha. Biriya bintu mwabyumvishe nabi. Uri sérieux? Ni ukuri. Oya, iyo ibintu bijemo ibintu by'imisoro, ibintu bibaye Bajya basoresha abantu baje gukora imirimo mu bukwe. Bazajya Ese basoresha. urumva nyine igiciro kitagiye guhita kizamuka? Ikihe se cyiyongera? Kubera yuko nyine hajemo ibintu byo gusora. Niba kuzamurira igiciro kubera ko wenda hajemo imisoro, ukanga kugitanga. Ese ubundi ubwo koco bitwaye iki? Uzakocorane wumve, uzatesite. Nzabanze nkocorane nkore ubukwe nyuma. Njyewe ntabwo nakocoranye, sinakubwira rero ngo bitwaye iki cyangwa ntibitwaye iki. Uzabanze ukocorane, ubundi nzaza nkubaze ngo bitwaye iki, uzambwira. Ese ubundi Dede, ni iki cyatumye uhitamo gukina filime? Ndabikunda, it's my talent. Umwana wabaye umukinnyi wa filime wabyakira ute? Neza cyane, neza, nkamushyigikira, icyo ashaka cyose nkakimuha, ibyo twita muri filime props nkazimuha. Nkamushyigikira. Filime ze kuzikina si byiza? Ariko buriya uzi gukora ikintu ukunda, biraryoha. Umugabo ajya akubwira ko yagukundiye iki? Nta mahane ngira. Umugore utagira amahane, ko bajya batubwira ko ari ibibazo? Gute? Uba ugomba kuba ufitemo n'amahane, nayo aba ari ingenzi. Oya, nta mahane. Njyewe mvuze ibintu, nkakubwira ibintu bibiri yambwiye yankundiye. Icya mbere, yarambwiye ngo ndi umunyabwenge. Nicyo kintu yakunze. Ikindi cya kabiri, nta mahane. Ibyo ni byo turabizi ko ntayo ugira, ariko ni ahantu bizakugeza n'ubundi. Ntabwo ibyo bintu byo kuvuga ngo nta mahane ugira, ni ahantu bizakugeza. Njyewe Ese bikumariye iki? Bimpa amahoro. Ese twese Ubu ngubu baragutonganya ugacaho ukagenda. Ni ukuri, ntakwihorera. Alo, bizarangira ubwo ibyo bintu bizabyigira kugeza ryari? Ugiye kubangamira uwo ni njye. Uwo ni wowe. Uwo ni njye, wowe. Ntabwo njye bimbangamiye, ahubwo mpise ntekereza ko bishobora kuba bidakenewe cyane muri sosiyete. Erega reka mbabwire, sometimes kuba nyine ufite akana bwiza ntabwo ari ibintu byatanje, ugomba kugiramo n'amahane gake. Nimba bitakigezweho, njye muntu usigaye. Urasigaye. Hanyuma umugabo wawe, wowe wamukundiye iki? Ni mwiza. Ubundi akenshi nakunze physical appearance. Mama, ni iki kintu afite cyiza byatari cyagukuruye? Hari ukuntu umuntu aba ari bogari. Yari afite amaso ameze ukuntu, afite amaboko ameze ukuntu. Wowe niki cyagukoreye kuri we? Ukuntu ahagaze. Wamutweretse? Oya. Njye basi njye munyereke njyenyine, abandi ntuzamubereke. Reka nzimukwereke. Wowe wenyine ariko. Muhumure, ndaza kubishiramo ifoto, ndaza kuyishiramo. Mwese urashaka kunsenyera, ntabwo abyemera. Turayitira zivuga ngo batweretse, atweretse umugabo we, noneho utinya kumutwereka ngo tutazamujyana. Ariko ndamupositinga njye, ntabwo njya muhisha cyane. Ariko Twiyerekera, njye nyerekera sha umugabo wawe ukuntu ari kure. Reba igihe yamushakiye yamubuze. Wakunze physical appearance, ndabibonye. Ndabibonye sha. Tubibonye. Mwamwe mushaka abanyu, niba mushaka kureba uw'abandi. Njya kukubaza ibibazo bitatu. Icya mbere, turamutse tugeze mu ijuru tugasanga ibintu byose byari byemewe, niki kintu cyakubabaza kuba utaragikoze? Nta na kimwe. Byose warabikoze. Oya, ubwo ibyo nakoze si uko hari ikindi kintu cyabimbujije. Nyine byose nyine byose warabikoze. Ntabwo byose nabikoze, ariko ibyo ntakoze cyangwa ibyo ntarakora, kuko wenda you never know, wasanga hari ibindi nzakora imbere, ariko ibyo ntarakora, ubwo ni uko ntarabihitamo kubikora. Oya, nawe witujijisha. Urabona nk'urugero, hari ukuntu nk'abantu, urumva, turi mu isi, urumva, hari igihe dushobora kuzagera mu ijuru, hari igihe tuzagera mu ijuru tugasanga ibintu byose byari byemewe. Byose byari byemewe, nta kintu wakicuza kuba utaragikoze. Ni ukuvuga ngo Ariko wowe uri kutubeshya, nza kutubeshya, ni ukuri. Kambanze ntacyo ari. Banza utekereze, ushobora gusanga uri kunsubiza wihuse. Ntacyo. Vugisha ukuri. I'm serious. Sawa, uramutse kanyicecekera, uramutse Ntacyo. Uramutse umenye yuko usigaje amasaha 24 kugira ngo uve muri ubu buzima, ni iki kintu wakora kugira ngo utagenda wicujije kutagikoze? Icya mbere, nasaba ko banzanira abana banjye, nkabagira inama zose numva ngomba kubagira, ubundi nkabasezera. Ikindi cya kabiri, najya mu cyumba cyanjye, nkakinga, nkiyeza, nkiyeza nyine, nkihana kwa kundi uba wumva wihanye, ubundi nkahita mfata telefone nkajya, urumva ko abantu bose ntabwo nababonera rimwe, nkajya kuri status yanjye, nkandikaho nsaba buri muntu wese imbabazi, umuntu wese umfiteho ikibazo, tugakiranuka, ubundi nkacara nkategereza final. Abantu baba bakurimo amadeni ntabwo wabishyuza? Kubera iki se? Ahubwo nahita mbaharira n'izindi ni abanyabishyuza mu nyakoresha. Okay, ni iki kintu mu buzima bwawe uzarinda upfa utibagiwe? Ni ubuzima nakuriyemo nkiri umwana. Like, urabona mu buzima bwose, urabona hari ukuntu hari ibintu umuntu atajya yibagirwa, ariko hari ikintu umuntu, ubwo wava muri ubu buzima ukavuga uti: "Nzarinda mpfa ntacyibagiwe." Si ubizi ko hari abantu bajya bavuga gutyo se, ngo: "Nzarinda mpfa ntibagiwe iki kintu"? Uratubwira kimwe cyiza, uratubwira n'ikindi kibi. Mvuga icyiza. Nzarinda mpfa ntibagiwe urukundo chéri yanyeretse. Wow. Hanyuma ikibi, nzarinda mpfa ntibagiwe ubuzima naciyemo nkiri umwana. Okay, bwari bwiza, bwari bubi? Nyine ntabwo bwari buryoshye kandi ni Ni iki kintu utajya ukumbura mu buzima bwawe ukiri umwana? Cyane byinshi. Kimwe. Ni byinshi. Muri make, ibintu byose naciyemo nkiri umwana ntabwo njya nkunda no kubitekereza, sinshaka no kubikora. Nyine uransubiza. Njyewe uretse mbisobanure. Okay, reka nsobanure. Uretse mbisobanure impamvu ntayo. Njyewe ntabwo ufite aba ex benshi. Ufite bangahe? Babiri. Uwo umwe nta kintu umwibukiraho cyiza. Bose ntayo. Nta mu ex wawe wibukiraho ikintu cyiza. Bose ni babiri. Ni cyiza bamaye. Okay. Icya kabiri, ukuri cyangwa itegeko? Ukuri. Ase urahitamo ukuri hose hose. Reka nkoreshe ukuri. Usanze umwana wawe w'umukobwa ari kumwe n'umuhungu ahantu, bari kumwe bonyine ari babiri, kandi bari nko mu mwijima, urabona nka kwa kundi muri karitsiye twajya dufunga inguni, ugasanga bafunze inguni, umukobwa wawe wamukorera iki? Leta avuga ngo ngwino dutahe. Kandi ari kumwe na she. Nahita ngenda gakeya nitonze, mpita mufata ukuboko. Ukuri cyangwa itegeko? Itegeko. Aha, itegeko. Hamagara sheri wawe aka kanya. Muhamagare kuri telefone. Rinde, ni itegeko warihisemo. Asisi yahisemo itegeko. Ni itegeko warihisemo. Bati mbwira undi utariwe. Okay, hamagara ex wawe. Muhamagare umubwire ko ndakubwira ibintu umubwira. Ibyo bintu nabyo ntabwo tuzagira gute. Hamagara. Iriyo ukuri. Oya, wahisemo itegeko byarangiye. Oya ukuri. Okay, niba itegeko. Oya, itegeko byarangiye. Hamagara ex wawe. Njye kukubwira amagambo ugiye kumubwira. Muhamagare. Ntabwo namuhamagara. Ubwo guhamagara ex ura. Oya. Hamagara sheri nkubwire ibyo ugiye kumubwira sha. Hamagara nkubwire ibintu ugiye kumubwira. Ukuri cyangwa itegeko? Truth or dare? Itegeko. Okay. Hanyuma ugiye guhamagara Mama Sava. Urumva? Umubwire ko sheri we aguhamagaye, ukamubwira ko ari iwawe. Umutera ubwo umubwire ngo arimo araza mu rugo kandi ashobora kuba ahageze mu minota nk'ibiri. Ariko muhamagara. Wowe mutera ubwo mubwire wari uzi yuko umugabo wahamagaye ukakubura, urashira loudspeaker tubyumve. Noneho ubundi nyine mubwire uti umva wa musheri wawe arampamagaye ambaza ahantu uri, mubeshya ko uri mu rugo. Ati kandi wari wambwiye ko ugiye guhura n'umuntu, mbabarira, kandi agiye kuza mu minota itarenze ibiri. Wumve igitima cye koresha igikuki. Ntago kwica nta kintu agutwara. Muri murakirishamo. Oya, ntago nabikora. Iyo ari yo yose. Shyira loudspeaker tubyumve. Nayihashyize. Ongera farime twiyumvire. Oui. Wumva se wagezeyo? None se sheri wawe arambaza ngo uri hehe? Ndamubwira ngo uri hano iwanjye. None agiye kuza kukureba kandi araza iwanjye hano. Yego, none ahise ambwira ngo araje. Nyine uko akunda ubwira umuntu, njye numvaga iwanjye atahita haza. None ahise ambwira ngo araje kukureba ngo yaguhamagaye ntabwo uri kumwitaba. Ese kuki utamwitabye cyangwa ngo unambwire? Umva rero ukore. Gira rero uze, sinzi uko uri bubigenze, uwo muntu sinzi uko umubwira. Ngwiki nari nzi ko ukiri mu mujyi. Arahazi? Oya ntabwo winjira. None se ubwo ntabwo ari bugire, ntabwo ari buyobozi. None se ko none se ubwo ntari bugufate nabi ko twese twanze kuvugana nawe? Sawa reka nze mbikore gutya. Ariko se sawa Mama azakwica nigaramiye. Si wowe ubireba Mama rero miliyoni. Ntabwo ari njyewe, sinarimbiyemo njye namukishije Truth or Dare ahitamo Dare. Mana yanjye. Urashaka kumubwira ko ari puranka? Basi reka mbimubwire. Oya mureke umutima ukomeze umurye. Oya sha reka mbimubwire nuko. Oya mureke umutima ubanze umurye. Sha waretse ni ukuri ko Imana uriya mubyeyi ndamukunda. Aragushishura kandi mwari inshuti. Aragushishura. Oya ahubwo we niturangiza ikiganiro. Oya wimuhamagara niturangiza ikiganiro mubwire ko byari prank. Wakirangije. Sha waretse n'abakunzi be batanyaga. Umva. Ndi mu kiganiro. Wari ugiye kuyandikira de? Ni prank shubi ndabishyiramo. Tuzamuhayidinga. Nabyo nahise nitutamusharinga. Ni Liliose wacu. What? Ntabwo ibyo bintu birimo. Sawa shu. Ndi mu rugo. Yego urwamaga ariko ushaka umukobwa urakeye. Umva bye. Sawa. Oh, abantu mwakoze rero de. Mama Sava agira ubwoba we. Niba ari ibyo nanjye nzamuhahamura. Ntabwo nzi ko agira ubwoba gutya. Urare ibintu wari unkoresheje. Iyo nabikora ngwi inyuma. Abakunzi be bari mu bakire. Abantu bose bazi ko turi inshuti hari wite banyanga. Ntabwo bakwanga baba babizi ko wari uri gukora content nyine. Wenda Mama Sava ntiyarabizi ariko wowe abantu bari bari kubireba ko ari content. Maze numvaga nta mutima. Ndahiro kwikwiba. Shaka ikintu kimuhamura pe. Ndahiro. Uzi ko ushobora gutuma umuntu akora accident man. Kandi uzi ngo urimo urakora ngo Dede TV Show. Mwakoze cyane kudukurikirana, mukomeze mukore subscribe, turabakunda, tubahoza ku mutima. Ngaho bwira abakunzi bawe ijambo ryahindura ubuzima muri minsi twigende, ijambo ryahindura ubuzima. Nushaka kubabwira ko barya amacapati menshi kugira ngo babyibushye nubwo nta siporo bazakora. Ijambo ryahindura ubuzima ni uko ntaryo mfite. Bye. Ciao ciao, turabakunda cyane, bye bye.